Turabashuhuje kandi tubahaye ikaze mwese tudahwema kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ni inkunga ikomeye iyo urebye ikiganiro, uba uduteye inkunga kandi ikomeye, kandi nawe ukagira ibyo wungukiramo byinshi. Rero nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru ajyanye na kaminuza, kandi twabemereye ko buri kintu cyose cyabagira akamaro tuzajya tukibagezaho kandi kikabageraho ku gihe. Muri aka kanya tuje kubabwira noneho ku bijyanye na Mastercard. Mastercard ni ikigo gitanga scholarship, full scholarship, kandi nta kuyishyura. Murabizi ko BRD itanga scholarship, ariko nyine muri make twabibara nka loan, kuko nyine iyo ushoje kwiga urayishyura. Mbere y'uko tubabwira amakuru ya Mastercard arambuye, mbibutsa ko mugomba gukanda subscribe, mugakanda like, kandi mugakora na share kuri bagenzi banyu kugira ngo nabo aya makuru muyabasangize. Aba ari byiza kugira ngo muhanahane amakuru, buri wese amenye ibigezweho kandi byabasha kumufasha gutera imbere ndetse no kumugirira akamaro. Rero Mastercard, nk'uko nabibabwiye, ni ikigo gitanga scholarship, ariko scholarship itishyurwa. Mbese muri make ubwo ibyo baguha byose biba ari iby'ubuntu, ntabwo ubyishyura. Muri make Mastercard ibyo itanga byose biba ari ubuntu. Iguha mashini, ikakwishyurira amashuri nyine, ubwo ari amafaranga nyine wishyurirwa mu kigo, ndetse ikaguha na living allowance, kandi ayo mafaranga aba ari menshi cyane. Sinzi niba mwaragerageje gushaka amakuru ku bantu barihirwa na Mastercard ngo mwumve ukuntu baba bameze neza. Niyo mpamvu rero icyo nagiraga ngo mbabwire cy'ingenzi, muntu ufite amanota meza, muntu ushobora kuba yemerewe kuba yaka-applyinga muri izo faculté Mastercard ifata. Mastercard ntabwo ifata faculté zose, ahubwo hari faculté z'ingenzi iba yaratoranyije ifatiraho kugira ngo itange scholarship yayo. Urumva ko ntabwo ari faculté ibonetse yose, haba hari faculté yo yihitiyemo igomba gutangamo iyo scholarship. Muri make icyo mugomba kureba ni ukureba niba muri able yo kuba mwaka-applyinga Mastercard. Ubwo urumva ureba ayo ma faculté, ukareba niba waya-applyingamo, ukareba nayo niba Mastercard yatangamo scholarship, ukabona ububa waka-applyinga cyangwa se wabikurikirana. Gusa ntabwo barashyira itangazo hanze, gusa nibarishyiraho tuzabamenyesha kugira ngo amakuru yose muyabonere ku gihe, kugira ngo mubashe kubikurikirana hakiri kare. Icyo muba mu-checkinga ubu ngubu ni ukureba ama faculté Mastercard ifatiraho kugira ngo itange scholarship. Ndabashimiye rero, mukomeze kugira ibihe byiza kandi mukanda subscribe, like, mugakora na share kuri bagenzi banyu. Bye bye.